Paruwasi ya Kimironko yatangiye mu mwaka wa 2006 nyuma y'igitekerezo cya bamwe mu bakristo bari batuye mu bice bya Kimironko bakoraga urugendo rurerure bakajya gusengera Remera, Katedrali Saint-Etienne, Kacyiru na Kibagabaga, ariko bagahura n'inyota yo kuba bagira ikanisa cyangwa paruwasi begereye bakagabanya ingendo ndende bakoraga. Byatangiye ari inzozi, ariko mu gihe gito ziza kuba impamo. Kigali yatubanye ngari, byari ngombwa rero ko Remera na Katedrali bafutse abandi, nuko havuyemo Kimironko na Kicukiro kandi na Kacyiru. Igitekerezo cyatangiye ari uko Kimironko itangiye guturwa. Yatangiye guturwa muri 1995, nibwo twese twari dutangiye gutura muri Kimironko, noneho tuza kwibona duturuka ahantu hamwe dusengera Remera. Ubwa mbere Kimironko yatangiye dukora inama hari muri 2005 mu kwezi kwa munani, dukora inama z'abantu bari batuye muri karitsiye ya Kimironko, noneho tuzikora kabiri hari icyumweru cya kabiri cy'ukwa munani n'icya gatatu cy'ukwa munani 2005. Tuza kwemeranya yuko noneho iby'inama ubwo tumaze kubona abantu dutangira kubasura mu ngo. Ariko icyo gitekerezo nanone cyari cyatanzwe n'abakuru mu bakristo bari bateye Kimironko, gishyigikirwa na Archbishop Corini, ahatuma Kanoni John Gakwandi kugira ngo abe ari we utangiza Kimironko. Nyuma y'amezi ane nibwo Kanoni Peter yambwiye hari ku itariki 16 z'ukwa munani ansaba kumuherekeza Kimironko mu muhango wo gukurikira iyo. Yavuga yuko Kimironko ni ikanisa yatangiye mu buryo bw'umwihariko binyuranye n'ahandi hose, kuko hari musanzire wanjye wa witabye Imana, none witabye Imana tumara icyumweru, yaratuye hariya Kimironko tumara icyumweru turi mu kiriyo. Muri icyo cyumweru narebaga uko ibintu bimeze n'ibindi byose, none bituma mbaza amakuru ndavuga nti si hano Kimironko hari kanisa y'Abangilikani ihaba, nsanga ntayihari. None ndeba ukuntu Kimironko ingana, ndeba ukuntu imeze, numva ngize inyota yo kugira ngo utangire ikanisa. Twicaye rero nibwo numvise Imana ishyize ku mutima ko ikanisa igomba gutangirwa kandi ako kanya, ko ngomba kubitangaza ako kanya. Numva Imana irambwiye ngo genda utangaze ku ikanisa itangiye. Hari abantu benshi baje, bari baje kudutabara, abantu benshi bari baraho ngaho muri sale mu cyumba cya mberabyombi cya Barakabaho. Nageze imbere rero aho kugira ngo nsenge mita ntanga itangazo. So ndababwira nti rero bantu muteraniye ahangaha, ndabizi ko hari abantu mufite ikibazo cyaho gusengera, igisubizo kirahari. Ikanisa ya Kimironko izatangira ku cyumweru mwese saa yine, ku cyumweru saa yine mwese muzaze hano. Nimugomba kuba mwibaza rero mutese nituza ahangaha tuzahasanga ndi. Mpamagara Reverend Dr. Gatera yari Provincial Secretary, niwe yari umunyamabanga wa province, ariko nari nzi yuko adafite ikanisa. Dutangira ntabwo byari byoroshye kuko twari tugiye gutangira itorero ahantu ritigeze ritangira, ariko stili ikibazo cyari gihari. Uratangira ute, abantu barava he, biragenda bite, kuzana abantu no kubahuza ngo basenge ntabwo byari byoroshye. Ariko icyo twakoze kwabaye gusenga, turasenga Imana igenda izana abantu. So baraje Imana irabazana, kandi baza bafite inyota y'ijambo ry'Imana, kandi baza bagaragaza umurava n'ishyaka ryo mu murimo w'Imana. Uwo munsi narahagiye pe, twari twishimye cyane, nta kintu twari dufite. Uwo munsi niba mbyibuka neza, nibuka yuko amateraniro yabaye hanyuma dukora inama.
dukora inama kugira ngo twitange intebe kuko nta ntebe twari dufite kuko paruwasi yari itangiranye n'abantu bakuze urubyiruko rwari rukeya tugerageza kuzanamo gahunda y'urubyiruko kugira ngo urubyiruko rwishime cyane cyane ko urubyiruko muri rusange rukunda ibintu bigendanye ibintu by'abajene byihuta yaba mu masengesho yaba mu ndirimbo icyo gihe twariho dushaka ikintu cyatuma urubyiruko rwibona muri paruwasi Kimironko yaranyoheye cyane kuhaza bajyaga badukoresha inama kugira ngo tuzaze tugakora inama ngo twunguke kandi makanisa ariko tukumva ko bitazashoboka kuba kutwe twarahamenyereye ariko haranyoheye cyane icyo gihe nahise mfata umwanzuro kugira ngo masezeranire bwa mbere muri 2006 tutampa batirisha n'abana banjye bane icyo gihe nari maze kugira twatangiye tuzi ko tuzi ku ikanisa ariko abayobozi bahise badutangiza na paruwasi nubwo ibihe byiza byo gusenga no guterana byabaryoheraga umunsi ku wundi abakristo bakagenda biyongera bahuye n'imbogamizi zitaboroheye zo kuburaho babika intebe basoje amateraniro no kubonaho abashumba bambarira ariko buhoro buhoro bagenda bishakamo ibisubizo wari uhafite adutera ikibazo kuko yavuze ko izo ntebe atazishaka atazitubikira bikaba ngombwa ko tujya kuraho tuzibitse ndi mu bantu rero nari nturanye n'umugabo witwa Sebacuze Bariste twarazituraga tukazishyiriwe ku rubaziwe mu gihe cy'uku cyumweru igihe cyo kujya gusenga mu gitondo murumba nazindukaga nzipakira nzikorera kugira ngo tuzizane ku rusengero kandi igihe dutashye n'abandi batashye tukaba turi kugurana n'intebe kugira ngo tuzihakure tutabangamira wari ufite iyo sare murumba ibi byose byari akazi ko kwitanga mbese hagitangira buri muntu wese yaritangaga umukristo wese wazaga yagiraga icyakora kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere tugura intebe abakristo twishakamo intebe ariko kubera ko hakorewe n'imirimo intebe njye n'umugabo witwa Twishimire twari dufite tumodoka twahera igisi tunaturanye akazi twasenga ku cyumweru akaba zitwara ku kindi cyumweru nanjye nkazitwara dutangira gusengera hano hari harimo umuntu wakodeshaga akora iby'ubukwe rero ibyumba byombi byari bibiri yarabifite ntago twari dufite ahantu twakorera twambara cyangwa ngo tuhakorere nka ofisi dukore inama ariko icyo gihe twifashishaga iyi koridor cyane cyane iki gice cyegera hano kuko niho hasaga n'ahari umuryango winjira muri iki cyumba noneho abaribwo akaba ariho twambarira abapasiteri mwarimu cyo gihe nari mwarimu tukambara tukajya mu iteraniro nyuma rero tuza gusaba barakabaho baratwemerera twubaka iki cyumba guhera kuri ridirishya gusubira hari ahirya iki cyumba kirangiye tukigira ibiro tukajya tukibikamo intebe kiba icyumba cy'amasengesho umunsi mubi abakristo ba Kimironko badashobora kwibagirwa ni inkuru yageze mu matwi yabo yuko sare bateraniragamo y'umuryango barakabaho igiye kugurishwa bibazaho bagomba kwimukira byakwanga bagasubira muri za paruwasi bahozemo uwo munsi twacitse intege ariko bamwe barasenga abandi batangira gutekereza aho bagiye kujya basengera bazajya Kibagabaga bazajya ku Giporoso bazajya Saint Etienne ariko bamwe bakaba bati dusenga Imana ntago yabura uko ibigenza ikintu cyadukomereye naje nibagirwa nuko barakaho yagiye kugurisha hariya ahantu baratubwira ati nta kundi ubwo birarangiye niwe mutahaguze nta kundi muratashe abamwe bari batangiye kuvuga ngo ati tuzajya gusengera Kibagabaga abandi tuzasubira Remera akaba hari umugabo witwa Kazerwa kwa twasenganaga Kazerwa Brasius nawe turamushimira cyane ni umuntu mwiza yaradufashije Kazerwa Imana mu mugisha yaraje aragura amagiye kuhagura nawe aravuga ati itorero ryanjye mukomeze musenge kandi ku buntu kugeza igihe muzabonera aho muzasengera 2013 nibwo nashoboye kugura hano kuko wari uhafite yashatse kugurisha ngira amahirwe mbona mfite ubushobozi bwo kuba nagura paruwasi ntijye hanze batangiye bankodesha ariko sinigeze nakira ubukode navuze ko ayo mafaranga bakodesha bayashyira kuri konti yayo
twabona ikibanza tukayaheraho ubwo rero ntago nabakodejeje. Abakristo ba Kimironko basanze batagomba kuguma mu icumbi ry'ubukode, bagira inyota yo gushaka uko bagira urusengero rwabo, batangira umushinga bise Tujye Iwacu. Ibyari inzozi bihinduka impamo bahereye ku kibanza. Imirimo y'inyubako itangira ubwo ku bufatanye n'abakristo. Twarambagije henshi, twarambagije masoro, tujya hakurya hariya Rubungo, tujya haruguru hariya hari Full Square, iriya parseli naho twarahashatse ariko ntibyashoboka. Tubona ahangaha turahagura. Ubushobozi bwari bumaze kuboneka muri konti bwari nka miliyoni 8 n'ibihumbi 800. Nyuma yaho ikibanza cyahise kiboneka gitwara miliyoni 26. Tubona ikibanza abakristo bari baguze. Twumva rero ni na ngombwa yuko tutaguma muri aisance twari dufite mu ituze. Tukihasengera rero hajemo abantu batekereje ko twagira urusengero rwacu, tukubaka paruwasi yacu, haza umushinga twita Tujye Iwacu. Turavuga duti ni ngombwa ko Tujye Iwacu. Ubwo rero niho habaye kwegeranya ubutunzi, hanyuma tunashaka izina ry'umushinga ryitwa Tujye Iwacu Project. Kazego Brasilis yari bunoza atanga imifuka 600 y'isima. Hari umukristo witwa Kalisa yavuze ko we azatanga imbaho zose zizakoreshwa hano kugeza urusengero rwuzuye. Abantu bagiye bitanga ibintu bitandukanye, nanjye ndetse navuga ko nitanze ko nzishyura abafundi n'abayede bose amezi 3 abo bashyiraho bose. Hari n'abandi bagiye bitanga amafaranga atandukanye ku buryo twagabanye imirimo urusengero rusa nk'urwuzuye, kandi iyo nama twari twayikoreye kwa Kanoni Kazegwa Brasilis. Twaje kugira agakrize gatoya, tuvuga duti se ko bituhagararanye tugiye gukora iki. Umwe muri twebwe umuryango wa Tuyishime Jean Baptiste atereka mbanguriza amafaranga n'ubundi imirimo ikomeze, yatugurije miliyoni 20 turayakoresha. Tugejeje hagati nanone twumva biranze batabantu nimo ajye muri banke. Ndibuka ko ndi umwe mu bagiye kunegosiya abakozi ba banke, turagenda twicara ahantu kwa Rando turaganira, ariko neza Imana irabitwangira pe. Turagaruka nanone tugaruka mu nama, tugarutse mu nama nibwo Imana ikoresheje Tuyishime iti nayo amafaranga nari naravuze ngo ndabagurije nyarekeye mu rusengero nakora umurimo w'Imana. Turi abamama 9 twishyize hamwe, natwe twari dufite isanduka yacu. Icyo gihe twahaye itorero miliyoni 7 n'ibihumbi 400 bitagira enteri. Twari dufite ipariti imbere ifite kave n'ubundi, niba ipariti yigiye ifite kave dutekereje ko none iyi espace igiye gupfa ubusa. Njye nange tekereje ahantu kuzakora lambure ni ukuzuza mitaka ko nk'aho hasi dufite mu metero 270 kongera kuzamuka hejuru dusanga tuzaduhombya ibintu byinshi, kandi bishobora no kugira risk muri tekinike urabyumva, bishobora kugira risk none ubwo dushyiremo kave tuzakoresha. Iyo kave rero tugira akamaro kuko niyo twahereyeho tunasengeramo iyo hasi irimo amashuri, ntabwo ari uguhindura pla twari twahereye kuri abari bakoze hirya tuyihuza n'iyo hino. Hasi harimo amashuri, harimo na biro zikorerwamo, hejuru tubonye salira iyashobora kuba ntoya dushyiraho iparti, hejuru hari abantu bayishyiraho kugira ngo tube umubare mwinshi. Nahasanze groupe cyangwa se team ikorera hamwe, ikorera mu bumwe kandi ubwo bumwe bw'abana b'Imana. Hanyuma rero dufatanya gukora kurimbisha uru rusengero rwa Kimironko, ndetse uhereye no ku biti mubona nk'ibi ngibi byo gutera amaronji n'izindi mbuto zitandukanye zizengurutse uru rusengero. Ubwo rero twafatanyije nabo. Ikindi ni uko muri kwa kurimbisha uru rusengero hari ahantu hamwe hatari hameze neza, hari icyondo. Mu buryo rero bwo kwirukana icyondo
hariya mu mwinjiro w'urusengero haji twahashyize kaburimbo kandi no munsi y'urusengero naho hari icyondo naho twashyira kaburimbo kugira ngo icyondo tukirukane. Imirimo yo kubaka urusengero no kururimbisha irasatira umusozo. Habanje umushinga abakristo bise twicare heza bashyira intebe zigezweho mu rusengero. Icyankoze ku mutima cyane nuko mu gihe gito tukimara kuhagera twatangiye umushinga witwa twicare heza. Urusengero bakoreshaga intebe za plastike maze muri icyo gihe hanyuma tugira umugisha wo gusurwa n'umwepiskopi mukuru ari nawe muyobozi wa AR Diocese ya Gasabo nyiricyubahiro Mbandalora hanyuma aradusura adusuye asa naho atangije icyo gikorwa aravuga ati twamenye umuhati wanyu twamenye kwitanga kwanyu none reka natwe tubahe intebe icumi hanyuma ubwo dutangira ako kanya turitanga mu gihe cy'umwaka umwe intebe nziza zigezweho za ribuyu zari zimaze kujya mu rusengero. Ubu bari mu gice bise tunoza amajwi kigamije gufata amajwi no gushyiramo uburyo butuma amajwi agera kuba yumva ayunguruye ibizwi nka soundproof mu ndimi z'amahanga. Ubu turiho turakora icyiciro cyitwa tunoza amajwi cyatangiye ukwezi kwa munani 2023 igice kimwe kirangira mu kwezi kwa gatatu 2024 uyu mwaka turimo. Twashyizemo iyi ceiling iyi plafond kugira ngo igabanye ifashe muri sound management ariko haracyari ibindi bisigaye. Aya madirishya turateganya ko twashyiramo range ebyiri y'amadirishya ku buryo abahanga batubwiye ko iyo amajwi anyuze mu hagati y'ibirahure bibiri arahagarara ntabwo akomeza kuba yaderanja abantu bo hanze. Ku nkuta hari ibindi duteganya kuzashyiraho kugira ngo nanone ntibibe ari ugutunganya amajwi kugira ngo bitabangamira bo hanze gusa ahubwo habemo no gutunganya amajwi kugira ngo n'abari imbere mu rusengero bumve amajwi abageraho kandi ubutumwa bwumvikana. Mu rugendo rwo kubaka paruwasi ya Kimironko bamwe mu bakristo bashima imbaraga zanashyizwe mu kubaka ivugabutumwa kuzamura ibyiciro by'abakristo birimo Mothers Union, Fathers Union, guteza imbere ishuri ry'icyumweru n'ibindi. Njyewe ndi umuyobozi wa Sunday School maze imyaka hafi itandatu ariko no mu bindi bikorwa byose nk'umuryango wanjye twese navuga ngo ari abana ari umutware dukora umurimo muri Kimironko. Kimironko itangira njye nahageze 2008 mpageze nsanga nta Mothers Union ihari. Hari abadamu basenga gusa ariko nta Mothers Union bahari. Mpahurira n'abandi badamu bageze mu icumi bavuye mu yandi maparuwasi turicara tubiganiraho niko gutangiza Mothers Union. Twaje kujya muri paruwasi ya Kikunkiri muri Uganda tujya kubasura icyo gihe urugendo rwabaye rwiza noneho turebe niho twabukuye Fathers turebe ukuntu Fathers na Mothers Union iyo bahuje bakora igikorwa kigaragara. Twa dufite korale ebyiri twabanje guteranira hariya haruguru haho zakorera barakabaho hanyuma tukagera korali ya New Hope tuza kugira na korali abaragwa b'ijuru yaje kujya muri paruwasi ya Rubungo hanyuma rero tuza kujya na korali y'ababyeyi. Gushyira hamwe kw'abakristo ba Kimironko byabaye inkingi ikomeye yatumye abakristo bakundana bahinduka bavandimwe kimwe mu by'abakristo bose bishimira babona nk'umwihariko w'iyi paruwase unatuma abatuye muri Kimironko n'abahimukiye bifuza kuhasengera. Ikintu cya mbere cyankuruye ni urukundo hagati y'abakristo ba Kimironko. Icya kabiri cyankuruye ni ishyaka ry'umurimo w'Imana. Tuza wabonaga rwose atari imwe mu maparuwasi ahita gukurura ako kanya afite abakristo bakeya afite byinshi wabona bakiyubakamo ariko bafite byinshi kandi bifite indangagaciro cyangwa se umwimerere uri hejuru. Nabyo turabikunda turavatira ni itorero rikura aho umuntu yabona hakorera yisanzuye ashima n'Imana. Ikintu nakwita gukorera hamwe gukorera muri team gukorera muri ekipe gukora nka ekipe
abantu barumvikanaga abantu barasabanaga abantu nta gitekerezo kigeze gisubizwa inyuma cyemejwe n'abantu benshi icyo babigiraho rero ni ukutagira ubwiko ibintu byabo byose byabaga mu mucyo amafaranga yabo bayakoreshaga neza bari bafite abakontabure babyigiye babizi ku buryo ifaranga ryose ryasohokaga ryakoraga neza ikintu cyihariye nibuka ku bakristo ba Kimironko baki ubwo bari batarabana benshi cyane ni ugukorera hamwe ni ubumwe bakora nk'umuntu umwe kandi bagakora bajya inama kandi icyo biyemeje bakakigeraho hari n'umuntu twakiriye umukristo twakiriye avuga ati giye n'ubwa mbere nageze ahantu habona aba pasteli basuhuza abakristo ikindi rero yenda ni uburyo bwo gusenga imisengere ari nazo mbaraga zikomeye cyane ubona hariya ubona mu mpande zose iriya paruwase iri imbere ari mu byo gusenga ari mu byo gukora ari mu by'imibanire ma paruwase menshi ndakoze henshi mu itorero ryacu ariko ahantu nabanje kukibona ni hariya Kimironko kumva yuko itorero ni ryabo rizakura bivuye kuri bo cyangwa se rizagira ukundi rimera ariko ni ibyabo avuga Kimironko ifite abakristo bitanga baritanga pe bagakora ku byabo bagatanga na abakristo abantu b'Imana babarokore basenga kandi bagatanga ubutumwa bw'abageze ku mutima ngo umutima ukabategeka gukora mu mufuka wabo itoro rigakura ngiyo Kimironko paruwasi ya Kimironko ni paruwasi ifite ubudasa ugereranije n'izindi paruwasi dufite paruwasi nasanze ifite gushyira hamwe kudasanzwe ifite ikintu bita gukora nk'ikipe gukora nka timu paruwasi ifite amakomisiyo izindi paruwasi zitagira igira komite egizekitifu yabo ariko ikagira ikintu bita komite tekinike komisiyo tekinike iyo komisiyo tekinike ibamo inzego zose ibamo abanyamategeko babagira inama mu buryo bw'abanyamategeko ibamo abaganga babagira inama mu buryo bw'abaganga abakansara bafashe inzego zitandukanye iyo komisiyo tekinike urebye ikora imirimo yose imirimo hano ikorwa na komisiyo tekinike twebwe icyo dukora ni imirimo iri pastorali ariko indi mirimo yose urebye hano barayikorera komite egizekitifu komisiyo tekinike ziradufasha cyane ndagira ngo nshimire buri mukristo wa Kimironko uhereye kuri ba Churchwarden ukajya ku baririmbyi ukajya ku bakristo abakuze n'abakiri bato y'urubyiruko rwa Kimironko kubera uruhare runini bagize kugira ngo Kimironko ibigeze hariya kandi nashimira n'abo turi kumwe muri komite yaba komite iri executive haba na komisiyo tekinike sinabura kubashimira ndanashimira kandi n'abari muri finance uburyo nabo bakoze kugira ngo uhabe ugucunga neza umutungo kandi nanasaba n'abandi bose bazabyumva kugira ngo bigane Kimironko.